kire yagaruka. Mm. So arabizi ko niwe ni mu rugo nibye ni like nukagere gubesha nabantu urumva urabona ukuntu umuntu abafite nk'umupira ariko atunze n'ipantaro ni kwirene na the trace live remains biriya ni ibintu bye ni mu rugo ahubwo garuka mu rugo uyizima kandi mpamvu oya buretse utaza kubihindura bro wabuze damneri wabuze kugaruke mu rugo noneho icyo ntago ari ikibazo nitegeka ahubwo uzaza rya bibwira abanyarwanda iki cyumwiro. Okay. Ikiganiro dufitanye tuzagikora. Ah, sante sante. Bivuze ngo ku cyumweru dufitanye interview muri Sunday Trace Live na Sat. Bivuze ngo barabizi ni mu rugo, cyo ni kimwe. Kibazo sibye imishahara, cyo twarakirenze. Ku cyumweru I'm back. Wow, ntabwo ari ukwenda yishimye ngo ni kwa kuntu umuntu yishima agatanga inka. Hari abantu batari abana beza. We struggled big time kugira ngo twubake platform zizamura impano. Hari abagizi ba nabi baje bahakinga platform za Phil Peter. Amacano yose barayajyana bro. So, as my brother, ndi hano kumusupportinga anytime. Bivuze ngo nara twarawenda mubwira ngo kura ya maso ongera urwane ubaka indi platform. Yeah, in fact icyo kintu nari nyibagiwe. Irene niwe muntu wanteye courage. Ndibuka ko nagiye nyine kumusura muri bya biheri yaragize ibyago. Arambwira ati bro, nawe uri mu bibazo ndabizi. Wabuze umuntu wawe wa hafi, wabuze ibikorwa byawe n'iki, ariko nkurikije ukuntu nkuzi you can do it. Tangira ibindi bishya. Iryo jambo ryaranyubatse, and I was like, birashoboka, icyo kizere nagikwiye kuri we. And then uyu munsi aravuze ngo, reka nze twongere tubikore, ntabwo wari uhari wowe. Mpamvu rero, mpamvu.